Ya, reka nizere ko mumeze neza cyane mwebwe mudukuri cyane kuri JB Rwanda. Aha mpagaze ndi mu Bugesera aho twaje mu rubanza rwa Sarongo aho akurikiranyweho ibyaha bigiye bitandukanye tugiye kwinjira mu kanya mu rubanza. So ni saa 2:38 aha Nyamata aho mubona ko inyuma yacu turi urukiko rw'ibanze rwa Nyamata aho twaje mu rubanza nyine rwa ruregwamo Sarongo ku byaha bigiye bitandukanye akurikiranyweho aho twavuga ko hamaze kugera abantu benshi harimo abamushyigikiye harimo abaje kumva urubanza nyine bari bamuzi ndetse hari na wa mwana w'umuhanzi witwa Adibi muramuzi mwese umwe wa bamuzi kwa Irene bamuzi kwa Bakti nawe akaba yamaze kugera hano kuko hari abantu benshi nk'uko mubibona hari abanyamakuru benshi cyane aho Sarongo already twahageze tugasanga amaze kuhagezwa kuko ngo yahagejwe mu gitondo cya kare mu masaha 12 za mu gitondo kandi ngo turi saa 2:40 muri make twe twahageze yamaze kuhagera hano Inyamata hari abantu benshi cyane hari abanyamakuru hari abaturage baba bo Sarongo yagiriye neza baba bo ngabaje no kuvuga ibindi batavuze ngo yaba yarabakoreye batigeze bavuga muri runo rubanza nk'uko mubizi Sarongo yubanganirwa n'abanyamategeko bane abanyamategeko nabo tukaba aribo tutegereje wenda hano baparitse imodoka nyinshi ushobora gusanga ari bamwe barimo hano baje nyine muri abo banyamategeko bane noneho baje kuburanira Sarongo icyatumye urubanza mbere rusubikwa ku wa kabiri w'ejo bundi nuko abanyamategeko uko bari bane bose ntabwo babashaka kwaccessinga muri system kandi ntabwo waburana rwose utabasha kwaccessinga muri system abantu benshi baje kumva urubanza rwa Sarongo aho akurikira nk'ibyaha bigiye bitandukanye kwesha ikintu cy'undi ukoresheje uburiganya gufungira n'umuntu bitemewe n'amategeko ndetse n'ibindi byaha bigera kuri bitandatu mbere yari ya yarakurikiranyweho hano hari icyatumye urubanza rusubikwa rw'ejo bundi kwa kabiri washize urubanza rwa rugogoma Sarongo rwasubitswe nyuma yo kubona abanyamategeko bane bamwunganira batari kubasha kugera muri sisiteme y'urukiko uru rubanza rwaregwagamo Sarongo rwaburanishijwe mu rukiko rw'ibanze rwa Nyamata aho uyu mugabo akurikiranyweho ibyaha birimo kwihesha ikintu cy'undi ukoresheje uburiganya kutandikisha umutungo ndetse n'impapuro mpimbano Sarongo yasabye ko saa 4:55 bakomeza urubanza abanyamategeko be bagarutse mu rukiko basobanura ko batari kubasha kureba muri system byarangiye urukiko rw'ibanze rwa Nyamata rwanzuye ko urubanza ruranishwe uyu munsi nibwo urubanza ruri buburanishwe urabona ko umuvumo itangiye guhinduka bamwe urabona ko batangiye kumera nk'aho binjira kwinjira muri mu rukiko aho urubanza rugiye kubera ubusabe bwa Sarongo yita umupfumu yitwa Rurangirwa Uriso akaba akurikiranyweho ibyaha birimo kwihesha ikintu cy'undi akoresha uburiganya guhimba guhindura inyandiko cyangwa gukoresha inyandiko mpimbano kwiyitirira urwego rw'umwuga impamyabushobozi impamyabumenyi cyangwa ubushobozi buhabwa umuntu wujuje ibyangombwa n'icyaha kiyeza ndonke icyaha cyo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya giteganywa n'ingingo y'174 y'itegeko nimero 368/2018 ryo kuwa 30/30 z'ukwa 8/2018 ryerekeye kurwanya ruswa iyo kibahamyanishwa igifungo kuva ku myaka 2 ariko kitarengeza imyaka 3 ntihazabe amafaranga y'u Rwanda kuva kuri miliyoni 6 ariko atarenze miliyoni 5 so ibyo ni bimwe mu bihano bimwe na bimwe ashobora guhabwa aramutse ahamijwe n'icyaha cyo kwihesha ikintu cy'undi ukoresheje uburiganya so
ubwo tugiye mu kanya gato gutegereza twinjire mu rukiko aho tugiye gukurikirana urubanza nyine rwa Salo ngo wamaze guhagezwa kare kuko ari abahageza no rwose mu gitondo cya kare pe baje gushaka uburyo bafata ama video ari gusohoka mu modoka ariko ntago byabakundiye kuko ababashe kugera hano batubwiye ko mu gitondo bagiye kwagera bageza no saa 10 n'ibyengera ngo n'igice ari kubahoye n'imodoka yari maze kumujya kumugeza hano isubiye so n'abantu benshi bari hano nawe urabibona abagiye batandukanye abaje kumushyigikira bavuga ati uyu ni umubyeyi wacu ntacyo atadufashije murabizi ko yubatse n'umuhanda ahantu yari atuye hari n'abandi baje kuvuga ngo uyu muntu hari ibyacu twamuhaye ariko ibyacu twamuhaye ntabwo wigeze tuvura cyangwa ntabwo wigeze dukorera icyo yari yatubwiye ko ayo mafaranga ari buyakoreshe nabo ni benshi hano baje muri runo rubanza ruregwamo rurangirwa muri so aka Salo ngo mu kanya gato harabura iminota nka 15 kugira ngo urubanza rube rutangiye ko ndakeka ko urubanza rutangire saa 3 iminota zuzuye kandi ubu turi saa 2 iminota 44 aho ari rumwe mu rubanza ruri buvugirwamo amagambo akomeye kuko haraza kuza bamwe bamushinja hari kuza bamwe bushinja cyangwa burimo kwerekana abo yaba yarafatiye ikintu cy'undi akoresheje uburiganya namwe murabyumva ko ari urubanza rukomeye cyane hano Nyamata akabeho ni kose kuko byabanga Nyamata amarasarazuba n'ahantu hashyuha ariko ubu ngubu bro harakonje harimo akantu kakabeho karimo kuza nyine kazamuka kinjira mu mubiri so tujye kwinjira amasaha n'ubundi arabura iminota mike kugira ngo bizigere twinjire dukurikirane urubanza ruregwamo Salo ngo twinjire tubatotorere azedi tumenye n'icyo akurikiranweho neza tumenye yarezwe nande tumenye n'ibimuhama tubonye ingingo imwe ko hari hagati y'imyaka 2-3 ndetse ni hagati ya miliyoni 3-5 tumenye n'iki nyine biragenda gute ibya biramutse bimuhamye byose muraza kubikurikirana kuri JB Rwanda mwebwe ntimugiraho mujya pe hano n'iki gituma twaje Nyamata hano ku rukiko rw'ibanza rwa Nyamata tuje gukurikirana urubanza nyine ruregwamo Salo ngo uzwi cyane cyane benshi bakunda kumufata nk'umupfumu niko benshi bamufata azwi cyane no mu bukwe yakoze mu kwa umwe ari umwe mu bagabo bakoze ubukwe buhenze bro yakoze ubukwe bwiza pe ubukwe bwiza cyane umuntu wese wabugezemo kubwira ko bwari ubukwe bwiza cyane so tugiye kwinjira dukurikirana urubanza rwe ndabona abantu bakiza rwose ku magare harimo kuza ku mamoto harari kuza mu mamodoka benshi cyane aho baje nyine bakurikiranye uyu mugabo ho bamwe baje kuvuga ati hari ibyacu yatwaye hari n'abandi ariko hano baje bavuga ati twebwe murabizi se uyu ni umubyeyi wacu yagiye dufasha ibintu bigiye bikomeye cyane so reka mbashimire tubite twinjira mu rukiko tubakurikirana uburyo urubanza rumeze update muragenda muyikurikirana kuri JB Rwanda hano mu rubanza ruregwamo Salo ngo aka rurangirwa Wilson twagiye.